Barua.
noma kwini wena ukhomela yale noma mashi nababuke ngwabana ababana bazathu babantu badathari mwe nababuke ngwisindirimbo ziri prophetic abantu ntibabyumva ariko nzagenda mu bitahura gake gake reka twakire uyu mugabo mwiza w'Imana hari igikorwa kiza agiye kudufashamo then araza kudusubiza umwanya. Good evening, everyone. Bonsoir, tout le monde. Comme vous gagnez Baraka Haumbo. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. What does he feel? Amen. Since I'm here, it's a very the Shimimana. I'm the Lumako, Toraja, Shumuru, Muguru, Yamu, Magana, and Berea. Fuga ngo navantaje uti kubera iki wagarara imbere y'abakozi b'Imana Apostle Gitwaza Bishop wangu Bishop nariwe atera sana amen namwe batumishi muri hano is there anyone who doesn't understand English anyone no one iya haba na ikumugira nawe akirwana nk'uko nabikoze nitwa numa rero kugira ngo tubigire vuba vuba tubise abakozi b'Imana haleluya batunga ibiganza babwira Imana ibahe umugisha nitwa numa ndakijijwe ibyo gusaba gutya mutabyitindaho ni ibintu by'isabune n'ibintu ngaho ngaho mfite umugore umwe nateze kuzasimbura n'abana bane kandi abo bose twese twitabye Imana haleluya abayitabye nanjye muko wapi twakomeje protokole bari hehe murete ture tubitu imbere yuko twinjira muri icyo gikorwa bari banasabye ko nongera kuvuga ku gitaramo cya Easter celebration apana Easter party. Easter celebration ni ku nshuro yayo ya kangahe Pasiya akaguruka kandi Pasiya nawe yaririmba abataraguri ukuntu asimbuka nawe agomba kuba ari umwarabu imbere icyo gitaramo kizaba itariki ya mbere ukwezi kwa kane hanyuma imbere yo kuvanga uhita ugenda hari imbere y'abakozi b'Imana gushyiraho ikiganza ku mutwe iyo dufite kizaba itariki ya mbere ukwezi kwa kane tukiri mu isi bavugaga ngo ni umunsi wo kubeshya ariko noneho ni umunsi wo kwizihiza ine izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo muzaze mwese ibyapfuye byose muze hariya twongere tubizure haleluya kwinjira ubundi ni bitanu na cumi na bitanu ariko kugura itike mbere y'igihe ni ibihumbi bitatu n'ibihumbi icumi itike yari kugurwa bitanu iragurwa bitatu cyangwa izagurwa cumi na bitanu izagurwa iragurwa icumi hakabaho n'imeza y'abanyakubahwa nk'iyingiyi igurwa amafaranga ibihumbi magana abiri gusa kandi amatike ari ahangaha hanze murabona umwana wambaye yambaye umuhondo nanze ene ok sibizi ubwo muramureba abipasa basubiye ubwo ibya Easter celebration birarangiye nta mvura izagwa twarahamagaye Imana yaratwemereye nta mvura kandi ninagwa hari plan B yo gutwikira ariko gutwikira ntabwo ari cyiza si cyo cyibanze gukorera Imana habona hatabona hari izuba hari imvura hari mikungugu hari kaburimbo tugomba kuzabayo haleluya pepe ya Bwana Yesu ntabwo tugiye kubibeshya tugiye kugurisha kandi kugurisha mutabifata ukundi bivuye ahangaha fata CD ya DVD yawe useseke mu modoka abafite ziriya modoka nyine murabibona zira zifite za ekrani ndani muzigure abafite DVD player mu rugo muzigure laptop ukaze muri pause
sesekamo ukareba alana ndabeje hari abantu bajya bafasha chance na ben uko ajya kuririmba chance akajya mu mwuka cyane chance yaje ben akajya mu mwuka akaruta n'abantu kandi n'imisimbukire ikaruta mu barikiweze kandi ukuntu basimbuka bagomba kubindi byatwe n'igihe bajya muri kafuri